nagiye kumva numva ibintu biraturitse avuga kuriye ndanamuhamagara abubaza se kandi ibintu uri gukora ko atari fresh waretse kwiteza abantu iyi mihanda ndumva nawe nakoresheje ijambo ribi ndavuga ngo baretse kwiteza ziyambo zo ku mihanda ko bari bukote niko navuze arangira ngo ndamubwira ati keretse niba uri gutwikira cana cyakora niba uri gutwikira cana menyesha sabe ku buryo nabyumva bitari bumukomeretse yumve ko nyine uri gukoresha izina rye kugira ngo urye atu ariko niba uzi ko atari cana uri gutwikira ushaka amasisitemu ibintu ushatse wabeka n'umubwira gikora ikiganiro cya mbere ahangaha toya ntabwo nongera abana byarangiye yarari gutwikira cyane cyangwa yarafite cyangwa yagira ngo sa nukuri yarambye ati wa abakoze ama space bwa mbere bayakoze batuka sabe urumva bageze ngo sabe yarongoye bavugire ariko uyu munsi abantu barakora space bishushanya ngo sabe yabaye victim ariko abantu mwagiye mbere yo kuvuga amagambo mwagiye mubanza mugashaka mugatekereza kabiri mugashaka n'ibimenyetso bifatika mukabona kuza kubwira abanyarwanda urafata ibintu ugahuruturuka ugatura hariya warangizanye umukagaruka mu ishusho yo kwishushanya ngo uje kuburanira umuntu kandi ariye niba avuze ko amwanga yavuze mwabantu umwe akarenza umunwa akarushya ihamagara ntabwo ushobora kumbwira ukuntu erega nabonye na cita bivugaho ariko nuno nabonye bwira ngo iki kiragiye ngo nuko gisa ngo dore uko gisa umuntu muzima ajya kuri social media agatuka abantu ngo kiri gusaba mikoro agakasa abantu erega abantu nabo barangiza ariko kuki muri nkunda rubyina ngo dore uko gisa ndabivuze ushaka anyanike kuki muri nkunda rubyina ngo dore uko gisa ngo kuki urafata abantu bazima ukabatuka ngo DC TV Rwanda Yes, turi kunongera imbaho ikaze nanoneho muri hose ku isi rikamere muri Amerika, Australia, Canada, Asia ndetse no muri Afurika muri rusange ngaruka hano i Kigali wacu mu Rwanda njye mu ntara zose z'amajyepfo amajyaruguru burasirazuba uburengerazuba nibaza ko mumeze fresh cyane iyi ni DC TV Rwanda njye ndi Miri Munezero murabona ko twagarukanye na mama SP kuri fresheri za danje yakoze cyane kuri kuvuga gake se bimeze bite nono gripe mereye nabi uziko narwaye gripe ndibaza se korona yaragarutse ndagenda ndaremba nshika intege nkagira umuriro nk'umuntu urwaye malariya nkabyimba amaso ndavuga se ibi ni ibiki ariko nyine agasiporo ishyi byose no kujya kwa muganga bakaguha gategeka karacyarimo we ndacyabashaho ibyo bya gasiporo ngo nshaje ariko ndakasiporo karacya wamagaye inama y'abantu bashaje wajya nshaje mire sende muto ubu VIP nakwibuka ni muto nuko kabiri kagenda kibikira umuntu kabiri ki Kigali nuko ari Kigali umuntu arya dukeya kugira ngo tabyimba byimba ahundi ugakora neza siporo naho ubundi umubiri ugendana n'imyaka abantu benshi twaseba epfiriya none urwa ngo ubaye uri nk'epfiriya uba uri muri epfiriya cya kijumba gikonje ugasomeza ikivuguto ukarya ubugari bukonje mwumbati n'ibishyimbo uragenda ukakomera ukabyibuha ukaba igikecuru cyiza simba se aribyo sawa ashwe inaha kubera utu dusose sosi na twa mukaru n'aka gakirima n'utuvuta gakirima n'utuzi two hejuru muri shawa n'iki uragenda ukaba gatoto abantu bajya bakubona bakagira ngo ufite imyaka 12 kandi ufite 12 kandi shawa ga rero njyewe ndabizi ko nkuze yesi reka twikwe kandi ndabyemera gukura ariko ntagarishya gukura ni byiza ese ibyo ko nyine abantu bakuze nkatwe b'i Kigali iyo ubwiye umuntu iyo umuntu akubwiye ngo akure umukecuru umwibutsa ko umukecuru ari mama we tumwate ngiye umuke sinzi ari ugeze kubwira umukecuru ugeze kubwira muri karitsiye ngo umukecuru ngo waramutse ngo unyite umukecuru ngo ngiye urane ndi mama wawe umukecuru ndi nyina wa nyoko numva nyine abantu benshi banze ko banze gusaza ntabwo nzi impamvu kandi buriya bimaze gukura kugera ubwo abantu babibona bakaguha icyo cyubahiro baba bakubashye nyine wakwita umukecuru ntabwo mwaguruka ntabwo ntabwo twaguruka umukecuru sinzi wenda ngo umuntu bamwita umukecuru ku iyihe myaka
ariko imyaka ngezemo ntago ndi mukecuru wawundi kuko na mama wanjye yarinza apfa ntarabona ko ari mukecuru bana gifite imbaraga ariko hari abakecuru turiho tukabona abana abakecuru kibazo rero giteye impungenge nuko abo bakecuru abikigari bimwise mukecuru ahita yumva ko mututse naguruka nabasaza bimwise muzehe induru ziravuga ashaka kuba umusore ntago honyeje wundi pastor ezira ati muze Ako biriya biriya nyine no gutebya biba birimo abagira ngo kumvishe ko kumwita muzehe utari buze kugira ngo ni muzehe mu mutwe utari buze kugira ngo arashaje mu mutwe ku buryo uri bumurebe ukagira ngo ubwo nkubwe ntibukora agahita kumvisha ko ari umusore hari abandi rero babikora kubera kwanga kuva ku isoko ari nako akunda wa mugani usanga nk'umuntu wenda ashobora kuwenda imyaka yo guteretana umwe arutundi Kwati cyabakoze uriye mukobwa muteretana izi myaka kurusha ashaje iyi tari kusimyaka imyaka ni imibare ariko sibyo ko ni imibare rega gusaza ni cyagiye umuntu abadatekereza neza kuko hari abasaza bagera igihe bakamera nk'abana cyangwa abakecuru bagera igihe bakamera nk'abana bagasigara batekererezwa yego iyo umuntu rero afite imyaka mikuru cyangwa se myinshi akaba gibasha gutekereza mu mutwe akaba gitanga ibitekerezo akaba gikora ibintu bye akabikora bikarangira ntabwo abatarasaza cyane gusa kubera ko mu muco nyarwanda cyangwa muri sosiyete nyarwanda kugira ngo twereke umuntu ko tumwubashye iyo amaze kugira imyaka yigiye hejuru umwita umusaza ukamwita umukecuru biragoye kubona umuntu w'umusaza mwabiza mu izina sekana kagaruka sekana ariko ashobora kuba yateye intambwe ari imbere yuko gutumuze umuhamagara iyo umuhamagaye ngo muze ubu mwubashye ariko ibaze nk'umuntu yitwa Faustine ari umupapa mukuru umaze gukura ngo Faustine ibyo bintu se n'ibiki nawe bikunda ariko oya ntabwo ari byo mu muco umuntu mukuru kumuvuga mu izina simbizi jyewe niko mbyumva ariko kugira ngo umwubahe ushobora kumuhamagara uti muze uti nabashakaga ngo mbavugishe ariko ahamagase ngo Faustine nagushaka ngo nkuvugishe cyangwa se umukecuru wenda nka Mariya tuvuge umukecuru izina nkanjye byose nankoresheje reka nkoreshe irindi reka tuvuge nka Doroteya umukecuru witwa Doroteya ugahagarara hari waba umushaka wenda atambutsa intambwe ngo Dorote ngo nagushakaga umukecuru nabashakaga ntagakatsi kugira ngo uyumve ko umwubashye nuko wenda ashaka kwanga kuba umukecuru abikigari rwose ntago babashaka gusaza mwita mukecuru agahindukira na makeup zo yiguri ariko nyine gusaza si ikosa no kukwita umukecuru ni ukukubaha nanjye rero nyise umukecuru kereka ushaka kuntukana nubwo ntashaje cyane ko nabyakira rwose ariko ari na sirenge imyaka mike aya nasirenge zaza nyine abakecuru kandi abasaza kandi ikindi umuntu akwita umukecuru bitewe n'imyaka arimo umuntu utungana ntabwo yanyita umukecuru ariko uwo nduta cyane yanyita umukecuru ntacyo byari twa mfite barumuna wanjye bagiye bansereza bakanyita mukecuru kubera iki ndabaruta rero kugira ngo umuntu akwita umukecuru ngira ngo biterwa n'imyaka umurusha cyangwa se na experience umurusha cyangwa se n'ibindi nawe kuba umukecuru ntacyo bitwaye twikomereza cyane hari ikibazo nshaka kubaza ahangaha mu minsi yashize nagiye mbibona ahantu hagiye hatandukanye ndetse nza no kubona uwo bita yitwa ndera nimba Clarisse ni mama wivuzeho apana yungu Clarisse aciye ibintu apana kara avuga ku kibazo nabonye noneho yabagoreho batari tumugurika bukanye by'umwihariko mukunda byacitse ngaho aba mama yari kuvuga ikibazo cy'umumama ufite ikibazo cy'umwana wamutwariye umugabo sinzi ibyo bakabonye ko narayibonye ngahubwo ati ngewe umwana wanjye atasigaye mvuga akabwa ati ahubwo kuruvamo waruvamo wasohoka nk'injiji kuko uryamo nanjye n'ubundi ryamo rega reka nkubwire neza biteye ubwoba muri iki gihe ntekereza ko hari leta yacu igomba gushyira imbaraga mu kureba ihohoterwa rikorerwa abana b'abakobwa uzi impamvu mbyita ihohoterwa uriya mwana w'umukobwa kugera
kugera ku rwego yiyumvamo ko yajya mu mwanya wa nyina aba yarakorewe ihohoterwa riteye ubwoba kugera ubwo ubwonko bwe bwakira ibyo bintu ntabwo ushobora kubyumva abantu iyo babyumva bashobora kuvuga ngo uriya mwana ngo ni inshinzi ni inyamabi isuri biriya ni ibiki ariko bagiye babanza batekereze uriya mwana uriya mugabo yabanje gukoropa mu mutwe akagira ubwo umwana yiyumvishamo ko nyina bagomba kuba bakeba akagira ubwo umwana abwira nyina ati burya wanasohoka urebye nabi yego uriya mwana aba yarabanje kwicwa mu mutwe mu buryo bwinshi butandukanye ni ukuvuga ngo rero twari dukwiye gutekereza ese ni iki twakora njyewe ejo nari ndimo mbiganira n'umuntu umubwira nti izi social media turimo dutukana turimo duharabika abantu dufite ama content menshi twakoraho kugira ngo twubake igihugu cyacu nk'ubu aba YouTubers twese tuvuze ngo reka basi dufate nk'ukwezi kumwe twese dukora ibiganiro ku ihohoterwa rimwe rikorerwa abantu tugahaguruka tukarwanya aba bagabo basambanya abana bakiri bato tugahagaruka tugakora ubukangurambaga tukabwira abana igaguhakana igakuvuga umuntu ubona arimo kwereka ibimenyetso byo kukwinjiza mu mibonano mpuzabitsina garagaza vuga uyu muntu urimo uramusaba iki ngiki kubera ko agufiteho ububasha kubera ko ari umubyeyi ukurera akakubwira ati kugira ngo nkiguhe n'ukuri bubanze ukaryamana nanjye tugakora icyo kintu byatuma bino bintu bigabanuka hanyuma tukigisha n'ababyeyi niba uzi ko ufite abana b'abakobwa mu rugo igisha umwana kumenya kumenya kureba umuntu ushaka kumushora mu bintu bidashobotse ganiriza umwana wawe inshuti y'umwana wawe sibyo kugira ngo umwana atinyuke kuzagerwa kugira ati buriya mama papa arimo arambwira gukora ibi ngibi cyangwa se papa ya kuko bari abantu bashoka bari abana batangira babagize inshuti zabo cyane ko abari umwana n'umwana nyina aba yarashakanye agatangira amugira inshuti ye cyane kuruta nyina agatangira amwereka ko amukunda amwereka ko nyina buriya hari ibyo yamukorera nyina adakora kandi na nyina babyishimiye nimba se ushaka gushakana n'umugabo akagukundira abana uzi abagabo batereta abagabo batereta abagore bafite abana cyangwa batandukanye n'abagabo cyangwa abakobwa babyare mu rugo nyine nyine ngo urabyumva ikintu cya mbere akora kugira ngo agukorope mu mutwe ni ukugukundira umwana kandi kubera ko abagore dukunda abana kubera ko abagore abana bacu aba ari amagara yacu iyo umuntu agira ngo akwice nabi akwice mu mutwe agukorera ku mwana no mu buzima busanzwe iyo ugira ngo buno baravuga ngo kubita umbwa bashaka shebura iyo umuntu agira ngo mushwane iyo umuntu agira ngo mugirane ibibazo agukorera ku mwana ni ukuvuga ngo umuntu yakoze ku mwana abakoze muri wowe bariya abantu rero b'abanyamitwe bangiza abana bacu kugira ngo akwereke ko agukunda arabanza agakunda abana kuko buriya abana abagore twe benshi uko bateye n'umugabo wawe wagushatse iyo agiranye ikibazo n'abana bawe niyo yaba ari mwiza gute ngira ngo harimo induru zavuga buriya rero umufiyemere cyangwa umugore udafite umugabo hagize umugabo uza kumutereta abana ntibamukunde abivamo kereka umugore udakunda abana be ariko umugore wikundira abana be iyo umugabo aje gutereta agira ngo bazabane yego iyaje kumusura nka kabiri cyangwa se abana bakabirabukwa nka kangahe ntibamukunde umugore arahita avuga ati aya ntabwo byavamo rero wa mugabo kugira ngo bigende neza arabanza akikundishwa ku bana yego abana nabo rero buriya abana ni abatagatifu abana iyo abonye umuntu umukunda iyo abonye umuntu umwereka ko ari kumwe nawe agenda muri uwo mujyo biroroshye rero ko umuntu w'umupapa nk'uriya ashobora kureba kugendera mu mujyi wo kwereka umwana akamukunda kandi ko ashaka kumufasha ndetse ko akunda mama we cyane bikarangira yamushoye mu mibonano mpuzabitsina ibyo bintu rero ntabwo abantu bazi ko abana ari abatagatifu ari ba inosensi nta kintu bazi muri iyo mishukire yabari abantu yego bivuga ngo iki hakwiye gukorwa ubukangurambaga hakabanza hakigishwa abana b'abakobwa
hagakorwa ibiganiro byinshi hagakorwa ibintu byinshi bitandukanye yaba mu midugudu yaba mu sinzi yego urumva hanyuma hakaganirizwa bari abana abana bakabanza bakumva ko niba igitsina gabo ari manyereka impuhwe nyinshi ari manyereka ko yankorera ibi ngibi ariko biganisha hariyo ngomba kugira abantu nganireza nkabwo ariko uyu mugabo arimo arambira ibi nibi cyangwa aganiriza mama wanjye cyane bana mama wawe mufitanye ikibazo hari abana bagirana ibibazo n'ababyeyi babo pe akaba ntiyakicaza nyina ngamubwire ngo ibi nibi nibi akaba ntiyak niba mama wawe mufitanye ikibazo ariko nibura ufite na tante ufite na nyogokuru ufite na mama n'umuturanye w'umubyeyi muturanye uyumvamo ufite n'umwana w'inshuti ya mugenzi ushobora kubwira utari ko ungishijirizima inama mama wawe ko mbona dadi arimo abigenza gutya na gutya ndakora iki kwigisha abana gutinyuka kuvuga kandi ibyo ni ibintu twakora aho kujya dufata umwanya wo kujya mu matiku y'ibidafite akamaro ni ibintu twakora ikindi cya kabiri kwigisha ababyeyi cyane cyane ababyeyi bataha n'abana mu ngo ntago rwose Imana yaremye umugabo ngo azakenera umugore n'umugore Imana yaramuremye ngo azakenera umugabo ibyo ni Imana yabidukoze ntago twabyishinja gihe kiragira umugore agakenera umugabo n'umugabo agakenera umugore cyangwa se ukumva urashaka gukora famiye ibyo ni ibintu ntago wakibreminga n'ababigezemo abarimo bahura n'ibyo bibazo byo kwangizwa kw'abana babo ntukibreminge rwose kuba washaka umugabo ni Imana biriya bintu twararemwe dusanga Imana yabiduhitiyemo kandi ni byiza so kuba wageze rero umwana wagahura n'ibibazo wikishinja kuvuga ngo najye agahehe bariya badamu rero bafite abana bajya gushakana bari bakwiye kuba careful ukabuzi ngo uyu mwana natwaye hari ahantu nimbivuga abantu ntibantera amabuye kandi nzi kamere y'abagabo urumva kamere y'abagabo ni ugushaka abagore kandi umugabo iyo ashaka umugore ntagareba ngo uyu muntu arangana ati apfa kuba afite ahari buze gushaka urumva kuko uvuze ngo abagabo bakagombye gushyiramo ubwenge wakibajije utari kose umugabo mukuru afata umwana mutoya akamwambura ubusa akamusambanya mu mutwe ari muzima kandi hari abantu hari abagabo bajye bavuga ngo njyewe ngo ibingibi ngo ntibyambaho ibirasobye kera mama yigeze kumbwira ijambo arambwira ngo mwana wanjye ikigeragezo kitarakugeraho ntukajye hariya ngo use kuwo cyagezeho ati kuko kitarakugeraho kiroroshye uwo cyagezeho niwe uzi umusonga arimo ahura nawe yego ntago mvuze ko abagabo bose ari abasambanyi basambanya n'abana ariko impamvu wowe utabikora nuko bishoboka ko wenda indangagaciro zawe uvuga uti sinaterete umwana mu ndangagaciro zawe ikindi cya kabiri wenda ntufite uwo mugore watahanye uwo mwana w'umukobwa ngo umwana utari uwawe agukurira imbere azamuka amera amabera kuza amabuno azamuka b'igikobwa cyiza ibyo urimo urabivuga kubera ko iwawe abutunze nabo wabyaye mu nda urumva ariko utunze abatakuye mu nda ye icyo kigerageza abana nacyo cyo kubona icyana cy'igikobwa cyiza kimukurura imbere gishishe kikamera amabere kikabakiza ikigerageza ahura nacyo cyo kwifuza uwo mwana w'umukobwa itingana nka nyina ikibaho niki rero ni ukwigisha urumva umwana ukamwigisha kwirinda uriya mugabo umugabo ukamwigisha kubona kuriya mwana akwiye kumubona nk'uwo yabyaye kubera ko abana na nyina ndetse na nyina ukamwigisha kuba inshuti y'umwana kugira ngo izo ntambara tuzirinde rero buriya ntago ari abana b'abakobwa gusa ibyo ngibyo hari ibindi binumvishije hanze ahangaha by'abagabo basigaye bafata ku ngufu abana b'abahungu none ubu ngubu muravuga abakobwa abana b'abahungu hanze ahangaha bimeze nabi bafatwa ku ngufu ntibavugwe urumva ugasanga umwana w'umuhungu yagiye gukora ahantu ari umukozi agezeyo umusore yagiye gukorera atangiye kumufata ku ngufu
cyangwa se ahantu yagiye gukorera amafaranga batangiye kumufata ku ngufu cyangwa batangiye kumuryoshya ryoshya hari nabo badafata ku ngufu bakamuryoshya ryoshya kubera ko ntakunda ari kubuzima hotera se ntakunda ari kubuzima bumeze umwana afite arashaka kuzagera kuri iki ngiki kandi arabona icyo kintu nakigera hazemera gutuza kicara hasa gakorera amafaranga urimo uramuhemba amafaranga runaka yarangiza akemera agashinyiriza ukajya umufata ku ngufu kubera akavuga ati ntakunde nabigenze urumva ntakunde nabigenze no kuvuga iki rero hakwiye gukorwa ukangurambaga ibi bintu tukabirwanya abantu bagahaguruka urumva abakobwa abasore abamama abagore abantu mufite mikoro abantu mwicari ruhande kuri mikoro mukavuga ni muhaguruke turwanye ihohoterwa rimo rikorerwa abana yaba aba bakobwa yaba aba bahungu kuko birakabije ariko ikintu njye nibaza ku kintu kihohoterwa kuki ntago ibyo bivuga cyane ko hari n'abagore bahohotera batipe bitewe wenda cyane cyane n'icyo amurusha na titre runaka afite n'ubushobozi basanga nyine n'uwo mwana amushitse muri ubwo buryo nibyo nyine kumbwira ryihohoterwa bikorwa none se bagize ngo guhohotera umuntu no kumufata ku ngufu erega buriya no kunshukisha ibyo ufite nabyo no kumuhohotera sibyo byawe niyo nkubwira se ntabantu bakoresha ububasha bafite kugira ngo bakoreshe umuntu ibyo adashaka ubwo buhamya nabwo turabwumva hanze aha gusanga umwana w'umuhungu w'umusore kubera ko yabuze uko agira yahuye n'umugore mu rugo byanze aramufata ajya kumukodeshereza ghetto nziza ahantu amushyiriramo ibintu byose amuha amafaranga yo kujya ajya gukora gym urumva nimugoroba akajya ajya mu kabari akicara ahantu akanywa akayisiki keza yarangiza wa mugore akamugira igikoresho cye kumara agasonga akamugira igikoresho cye umwana akabaho muri ubwo buzima atanyeganyega atashaka ngo yiyubakire urwe rugo urumva kubera iki wa mugore wamufashe akamushyira ahantu akamupfumbateza nk'upfumbateza igipfunsi kugira ngo ajye amukorere ibyo mu rugo batamukorera ibyo nabyo ni ihohotera kandi uwo muntu arahohoterwa atabizi hari n'igihe bamwe na bamwe uyo muganira akubwira ati gihe ariko ntacyo bintwaye ibyo wahisemo ibyo nahisemo ndarya byanguriye akamodoka keza byanyishyuriye jimu nimugoroba ndasohoka ibyo ntacyo bintwaye n'ubundi ubuzima ntabwo nari mfite akaba muri cyo azi ngo ibyo bintu arimo kandi arimo arapfa gahoro gahoro uwo muntu arimo aramwica gahoro gahoro ibyo byose rero ni ibintu usanga ari ihohoterwa rikorwa ariko mu buryo rega kubera ko iki gihugu cyacu cyahagurukiye ibintu bimwe na bimwe bene nk'ibyo ibintu byinshi bigenda bihindura isura abanyabyaha abantu bakorera ibintu biba abandi bahinduye isura ntago uyu munsi ushobora kubona umwana w'umukobwa ajya hariya ngo avuge ngo yiruke ngo asohoke yiruka ngo bamfashe ku ngufu bamufata ku ngufu gute se umufungo w'amafaranga uri hariya ku meza si ibyo yabivuga ate se ntago uyu munsi ashobora kujya hariya ngo atake ngo avuge ati bamyimye minervare kubera ko ntemeye kuryama nawe yataka atese kandi minervare umwaka wose wishyuye bamutwaye muri kaminuza bakishyura umwaka wose ntabwo ari butake uri butake ni wa wundi wabigorewemo nka nyina cyangwa se umugore yatwariye umugabo akaba ari butaka noneho bikamenyekana ko wa mwana yashukishijwe ibi n'ibi ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo umwana yagakwiye gutinyuka kuvuga ati ndimo ndakorerwa ibi ngibi ibintu bitarafata indi ntera yego dukwiye gukora rero dukwiye kuganiriza abantu njyewe nibyo mvuga abantu mufata mikoro na kamera mukicara mufata igihe nibura aba ba youtubers bareke hazakorwe nk'ukwezi cyangwa amezi abiri niyo bitakinjiza bazigomwe niyo bitakinjiza ariko hakorwe buri muntu wese afate mikoro hakorwa ikintu cyo kwigisha abana gutinyuka kuvuga niba ubona urimo uhohoterwa niba ubona urimo ukorerwa ibingibi kugira ngo ukunde witangemo ikiguzi yego kandi abana bose baba abakobwa b'abahungu cyangwa abagore bakubitwa hari abagore bakubitwa bagaceceka urumva bagaceceka kugira ngo mvuge se urugo rwanjye bamenye ko hari ibiberamo mvuge ko kanaka yankubise afite ikigo runaka gikomeye cyinjiriza igihugu hanyuma nsebye umuntu yego
ugasanga abo bantu bapfiriye yo ngiyo kandi turamutse tukavuga tuti wipfu hagaze duhagurutse tukavuga ngo wipfu hagaze wasanga byagira umusaruro yewe nuko ngo mbyumva kuko nk'izi saha bibone bya twabwira kubana b'abakobwa bafite imyaka 16 17 ariko n'igihe umwana afite imyaka 20 21 ngo umwana abafite abakubwira ati ngiye mfite imyaka yo gukora ibyo cyako uwo mwana sumva yazajya guhangana na nyina yamwigisha iki cyo gihe urumva nyine nibyo bibwira nibyo bibwira abazi ngo imyaka afite ikuze amaze gukura ibyo akora arabizi ntabwo arimo guhohoterwa na kandi abibona yamaze noneho gukura yarabaye akabarore ku gasozi cyangwa se umugabo rimwe na rimwe akamutera inda cyangwa se yataye igihe ku muntu batazabana yifitiye abasore yakagombye kuba arambagizanye nabo hanyuma akazavamo uwo bashakana yego ugasanga uwo mwana arimo arihagararaho ati segeye bintwaye bari ubundi baranshakaho iki nzumurongo ngendera abenshi niyo mubwiye ukamubwira uti ariko se uriya muntu mwari kumwe kwa kurusha imyaka karimo gushuka uriya muntu afite umugore n'abana mu nganara arakubaza ati managinga ibyawe nshakaho iki menye ibyanjye ibyawe numva ngo ariko nuko ntagaganirizwa cyane niyo mpamvu nakubwiye ngo biradusaba gushyiramo imbaraga kandi hari abantu bahura n'urubyiruko cyane hari abantu hanze ahangaha bakurikirwa n'urubyiruko cyane bakora ibintu bikurikirwa n'urubyiruko cyane uwo mwanya ufite wo gukurikirwa n'urubyiruko cyane ufasheho agahe gatoya ukavuga uti urubyiruko turimo turahangana n'ibi nimureke tubigenze gutya niba uriya mesaje gatambuka hari bake bakira kuko kwigisha no guhozaho ni kimwe n'abagabo hari abagabo nabo basigaye bahohoterwa nibyo narengiye kugarukaho mu kanya tujya no kuri iyo ngingo wenda y'abagabo nkanga ni muri Ngoma mu karere ka Ngoma haravugwa abagabo bari guhambirizwa mu ngo n'abagore bishakiye inkuru nabonye ku Museki ngo bamwe mu bagabo mu kagari ka Kabungo umurenge wa Mugesera akarere ka Ngoma bavuga ko bahozwa ku nkeke nabo bashakanye bigatuma bahukana ubuhamya bw'umubagabo utuye mu mudugudu wa Nyamirambo yabwiye Radio 10 na TV 1 avuga ko Radio 1 na TV 1 avuga ko kuri ubu yahukanye nyuma y'aho umugore we ashatse kumuvutsa ubuzima ati mu kwezi gushize afata ibiryo abana bambiye cyashyiramo ifumbire mvaruganda agiye kumufumbira mu mara nimba ashaka ko mbyibuha simbize naraje ati papa gufata ibiryo mama yashyizemo ifumbire njye narahukanye nabi nagera mu mfuruka ukungana gutya imyaka 55 nkaba ndari iwacu yatashye iwawe akomeza ati ejo bundi arifata ku kibuga cy'umupira andeba nicariye ndeba umupira ankubita inshyi eshatu mu ruhame nanubu gutwi ntabwo kumva umupira mukubita inshyi eshatu undi nawe arasobanura uko isi yari agiye kuribwa n'inyamaswa mu ijoro yahukana agira ati papa yari agiye kuribwa n'inyamaswa yahukana papa yagira ngo aravuze mama agatera hejuru papa ati n'ubundi warandangije umunsi uvuga ko inkwano umunsi uvuga inkwano tugasezerana abatuye muri aka gace bavuga ko abagabo benshi bahukanye n'ubwo batazi aho berekeza umwe ati abagabo barahukana hasigaye ahukana abagabo umugore yafashe amazi amumena hejuru erega imiri ibyo byigutangaza uko abagore bahohoterwa n'abagabo barahohoterwa gusa buriya ikiriho nuko abagabo bo n'abagabo nyine abagabo buriya abagabo mufite ubugabo imana yabaremanye kwihagararaho kwihangana ibyo ngibyo murabigendana ariko nk'uko uzi abagore bataka guhohoterwa n'abagabo barahohoterwa kandi twebwe abagore buriya tugira uburakari bwihuse iyo duhohoteye turahamya tugira uburakari bwihuse nubwo twebwe tudakubita ahababaza nkamwe ariko twebwe ibyacu birihuta cyane urumva nk'uwo nguwo ugenda akavoma aza akaza akayimusukaho nicyo abashije gukora ariko umugabo we wagiye kuguhohotera aragubyora aho kugira ngo agende azana amazi ayimusukaho bwazana icyuma akakimutera agahita apfa akarangira
Undi kandi yarazanye nifumbira nuwazanye ifumbira kire mu biryo mva ruganda. Ifumbira se urumva buriya yagira ngo abyimbe cyangwa rwari inzoka gire gute oya byari uburyo bwo kumuhemukira. Ariko nibyo nkubwira ngo twebwe abagore dukubita hababaza. Umugabo yashaka kuguhemukira yaguhaze wagukorera bibi cyane. Ashobora no guhita kwambura ubuzima. Ashobora no kugukorera ikintu utazapfa wibagiwe. Abagore rero kubera ko umujinya wacu wihuta kandi uburimo n'ubuzongwe bwinshi, uburimo n'ukudatekereza. N'ukudatekereza cyane iyo twarakaye buryo ubwenge buza butinze. Hihuta uburakari. Ntago ari bose ntihagire abagira ngo ndabatutse, ariko abagore benshi iyo barakaye birihuta cyane. Birihuta cyane. Ibaze nawe kurakara kujya kuzana amazi ukamena ku muntu, amazi yatwara iki umuntu? Kumutesha ahubwo ko n'ukugira ngo umwereke ko umwanze umwereke iki ibyo bibi ibyo ni bikuko kubera ko hanyima ikiza se n'ukurakara ukica umuntu wewe urumva uko nguko abagenda kwica gake gake ahubwo ni no kwica nabita babyita gute kwica sinzi ikintu babyita kwa kuntu ugende wica umuntu gake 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 impamvu rero mbyita ngo mvuga ngo abagore bo burakare bwabo bameze nk'ubwa wa murizo w'imbwa umugabo nuvuga ngo arakara gakora ibintu nk'ibyo yarangiza bikarangira wenda n'ejo akongera ikindi ariko umugabo warakaye aho kugira ngo ayo mazi ayazane yakumeneho uhaguruke watose uhindura imyenda arakwica cyangwa agakuruca ukuboko nuvuga ngo uburakari bw'abagabo buba burimo imbaraga nyinshi ubwo abagore baba burimo imbaraga nkeya ariko buvanzemo nyine nakubwiye ngo ni za mbwa zimoka zitaryana ariko usibye ko ariho nabo bagome pe hari n'umugore kukumena gwa twabonye wicisha umugabo cyangwa se kubera ko batabashije kukwica niyo mpamvu nkubwira ngo abagore barakarana bugoryi we ntabashije kukwica ariko agiye kugurira abagabo ngo baze bakwice nuba ngo mu gihe umugabo we ushaka kukwica arakwicira arakwicira umugore ntiwamunanira arakwica akakurangiza ni ukuvuga ngo rero ni iki abagabo nabo barahohoterwa ariko nibyo tujya tuvuga niba uzi ko urimo guhohoterwa bigaragaze hakiri kare uwo muntu aganirizwe yigishwe kuri ikiremwamuntu kandi ukeneye uburenganzira bwawe nibidakunda babatandukanye bavuga bati ntidukeneye intumbi ntidukeneye ko abana babe imfubyi yego nimutandukane ubuzima bukomeze ariko ikibabaje noneho gihari gikomeye kurenza ibindi nuko abagabo bahohoterwa ntibavuge kandi yaranamucapye n'inshya eshatu uwo nguwo n'uwabashije kubivuga ngewe ndabizi neza ko reka nkubwira sinjye nkubwira ntabagore bararengana abagore bakorerwa ihohoterwa ryinshi ariko ndabizi neza ko hari abagabo bahohoterwa ntibavuge kandi abo bagabo nabo bakwiye kwigishwa kuvuga ugari yankubise none ati ariko umuntu ni ikiremwa umuntu wari wese ni ikiremwa kandi umuntu wari wese akeneye ubuzima akeneye n'amahoro muri we ntabwo umugore ari ukeneye amahoro muri we wenyine ngo abuze umugabo amahoro hano bwo umugabo ari ukeneye amahoro muri we wenyine ngo abuze umugore amahoro umuntu wese akeneye amahoro umuntu wese akeneye ubuzima ntabwo rero ntitukwiye kwita ku gitsina rero yaba igitsina gore ukeneye amahoro ubuzima bugakomeza yaba igitsina gore ukeneye amahoro ubuzima bugakomeza urumva ntawe uhutaje undi igihe rero hatangiye kuzamo ibibazo byo kugera ubwo utangiye gukubita umugore umugabo mu ruhame ukava mu rushyi ugakubita umugabo mu ruhame nibura wenda ntimunarwaniye iyo ngiyo ngo bahurure baze bavuge bati habaye iki ugahagarara mu bantu ugakubita urushyi umugabo ikibuga cy'umupira rwose nshyesha tamasi twakayazi byakomeye kandi noneho umuntu yaraguhunze ibyo ngibyo ni ukwica umuntu urubozo rero ihohoterwa rirahari pe rirahari reka nkubwire rirahari noneho buriya njyewe hari umuntu twigeze kuganira usibye ko ndimo kumutereta ngo nawe agende ajye kuvuga ikibazo cye umugabo se bakubise nawe we ntabwo bamukubita akubitwa mu buryo butari ubwinshi cyangwa ibipfunsi iyo yaranganiriye ndakubwiye ngo ndimo ndamuhendera nkubwira nti sha genda jya kuganira n'umuntu umwe mu jya kuri ribu ntabwo uzaba ushyize umugore wawe hanze cyangwa se shaka abantu b'abagabo ubona bagufasha ikibazo uhamagara ubicaze ubabwire aho umugabo aba ari mu iduka arimo gucuruza yajya kandi akabona umugore araje arayoye arajyanye
kubera ko yitonda kubera ko adashaka ko abantu bari hanze aho ngaho babona ko byadogereye agaceceka gatuza akazaga akahita yora amafaranga akagenda umugabo agaceceka urumva aho umugabo avuga ati ubu ngubu iyo ntafite iyo ntamuhaye amafaranga afata inkweto zanjye akajya kugurisha umugore ko ngo mugose gusa none imodoka wangurira ajya mikise urumva aho umugabo abyuka akavuga ati akabaza umugore ati ntwari ntwari iyihe modoka urashaka iyihe ngende muri riya cyangwa urumva abo bantu ariko ko nta kibazo bafite na kimwe kimibereho ariko bafite ikibazo cyo mu mutima urumva umuntu asohoka mu rugo akagenda yimyoza niyo mpamvu muzajya kubona mukabonaga bamwe na bamwe ajye gukora kamera nkaho tarahari kubera iki avuye mu rugo yibaza mana ibi ni ibiki amaherezo y'ibi bintu naya ese ubu ndabigira nte mana wampaye amahoro mu mutima agashiduka agiye kurenga umuhanda rero abantu bige ntago rega hari abandi bantu nigeze kumva bavuga ngo ariko ngo yifashe nakare nabyumvishije muri space ndivuze kugarukaho numvisha abantu baguze ngo ngufashe ngo urugo rwawe ngo karushyira hanze ngo ukabwira abantu iby'urugo rwawe ngo bawumva bizagenda gute urumva ariko ikibazo dufite abantu bigisha abandi bantu guceceka ibibazo byawe bakiga kubana nabyo hanyuma byamara gututumba umuntu akicundi cyane urumva ngo iyo washyize urugo rwawe hanze ngo urugo rutarimo amahoro urugo rutarimo amahoro rwari kwiye kuba hanze cyane kuko urugo ni umugisha urugo rutarimo amahoro urugo rurimo umugore abujije umugabo amahoro urugo rurimo umugabo abujije umugore amahoro ntago ruba rukiri urugo ruba rukwiye kujya hanze abantu bakabafasha urumva wenda hanze simvuze ngo mujye mu kibuga hariya mufate mikoro muhamagare mudutabare mugire gute inama ariko dufite abantu bajya inama nzima hano muri iki gihugu dufite ubuyobozi bushobora kubafasha kandi ntibubyandike mu kinyamakuru dufite abantu hari ababyeyi muri famiye bashobora kubafasha urumva ariko niwigisha abantu ngo mira ngo uceceke ngo wishyire urugo rwawe hanze ubwo se urimo uramufasha iki urimo uramufasha ko umunsi umwe bizamurenga kugira ngo adashyire urugo hanze agafata umugozi akimanika urimo uramufasha ko biri bwange akavuga ati sasa kugira ngo bigire reka ngiye njye gushaka abagabo batatu b'inshuti zanjye bamutege mu muhanda bamwice bamuvuna amaboko nze gutabaza mvuge ngo umugabo wanjye bamwishe cyangwa umugore wanjye ibyo byose rero kugira ngo tubyirinde n'ukuri buvuge n'ukuri buganirize abantu kabwo tugiye mfite ariko siko dufite ubundi abantu bafasha abantu kuki abantu bafite ubwoba ariko n'abagabo rega bafite ubwoba ntugire ngo bafite ubwikize abagabo kujya kuvuga ngo umugore ngo yankubise ngo umugore ubwoba bwikize dufite abantu muri iki gihugu bashobora kugufasha ku buryo ibintu byawe bitari ube recorded hari n'uwo nigeze kubona ari kuvuga n'umuhanzi ni amajira ngo abagore bakubita abagabo ngo abagabo kubitwa n'abagore ngo ni imbwa nyine umugore kubitwa ngo umusongo utarakugeraho umusongo utarakugeraho ugira ngo biroroshye mwabagabo mwe ntabwo ari ngombwa ngo ibyo bavuze ngo babivuge hari abantu hano bashobora kugufasha bakakugira inama y'uburyo uva muri ibyo bibazo kandi ntihagire undi muntu ubimenya uko ubishaka washaka ko babyandika mu binyamakuru abanditsi n'aba youtubers bari bubikubite hariya barahari ariko nushaka ko bibibanga hari abantu hano hanze bashobora kugufasha kandi bikabibanga kandi turabafite bashobora kujya mu kibazo cyawe bakagikemura bikabibanga ntibimenyekane ariko nanone wiherana ibintu ngo upfe uhagaze ngo niko zubakwa oya pe ntago ariko zubakwa ntago uko emereye yubatse ariko ngewe nubatse ntago uko kanaka yubatse ariko ngewe nubatse niba wowe ubona byanga shaka abagufasha niba wowe ubashije kugumana ibintu ukabona nta ngaruka bikugira hari abantu bazirega emereye hari abantu bazi kubana n'ibibazo bakabisaziramo cyane pe akabana n'umugore amukora ibyo bintu akabana nabyo imana yazamugira neza umugore agacaho agapfa cyangwa se akajya ahandi ubwo Imana ikabera mukijije hari n'abandi bantu batazi kuba mu bibazo rero agira ikintu wamubangamiye kumva arapfuye ararangiye ubuzima bwanze abantu bo ntimukabagaye ubuzima bwanze ndabona byanze agahamagara abantu mu ntabare banagereyo bagasanga ni akantu gatoya
akamwita umusazi kandi ako kantu gatoya kuri we kabaye kabaye urutare kukegura byamunaniye mu gufasha umuntu rero nanone mujye mwumva umuntu ubanze wishyire mu mwanya we wumve ububabare bw'icyo kintu yarenze gutabariza kirangana gute mbere yo kumuhindura umusazi kandi ako kantu gashobora kumutera kwiyahura cyangwa gukora ibindi ngira ngo abagabo barabyumva ibintu byo kujya guceceka kuko ndibuka kera ibi ngibyo akenshi n'abantu bo muri ngoma nabonye no nkuru bivugo cyane ndibuka nanahiga kera ni gahantu za sacya rimwe mu kwa dufite yaga kubitama gacupa ku mugoroba anyeza ngorono narangice arangice hari umuntu umwe wambwiye ngo buriya amahohoterwa aratandukanye mu mugi mu mugi muri izi yaba mu mugi wa Kigali cyangwa muri utu turere dufite imigi imaze kwaguka abagabo nibo bahohotera abagore hanyuma mu byaro abagore nibo bahohotera abagabo aho ni Kigali ubwo barohoterwa mu buryo butandukanye wenda oya abi Kigali impamvu bidakunda ko babahohotera ngo bifate indi ntera ntago birirwana umugabo iyo yabonye umugore yigeze nabi ahita kare inshuti bazajya birirwana mu kabari agatasa 9 bwenda gukye 9 bwenda gukye wenda wa mugore niba afite akazi mu gitondo saa 12 bihita yoga akajya ku kazi akabona agahenge ko gusinzira ya masaha adahari niba ari rwiyemeza mirimo agasinzira hanyuma nanone ya masaha gutaha umugore akongera agahita yigendera ugasanga abantu bahura gakigasho amasaha make niko bikigari ngo babigenze hanyuma n'abagore nabo nuko niba afite umugabo umuhohotera urumva ugasanga ajya mu kazi nimugore yatakaba bize mu bana akaba bize mu bikona akamwima umwanya akaba bize bakaza guhurira mu buriri wenda akamukubita imfunira urumva umugore akihangana kubera akazi k'umugabo mu gitondo kararibwirirwa ku kazi akaza ku ya masaha y'akazi akiruhutsa akirirwa ameze neza akaruhuka mu mutwe akagira gute noneho ya masaha yo gutaha y'umugabo akaza kugera avuga ati ndapfuye noneho karabaye agahita atangira gukira indi mirimo nanone ituma ababize akaburira umwanya umugabo hanyuma rero abo byarengeranye nibwo bitangira kugaragaza bya bimenyetso n'igihe n'umugabo musanga mu gikoni naho abo mu cyaro bo kubera ko urumva baba bari kumwe mu murima mu gusarura basarura batukana amukubita umugera asunduka hariya nyine uko kuntu batindana bamarana umwanya bikaza kuvamo ko bigaragara ko umugore yamurushije amahane akamukubita kandi buriya abagabo benshi ntagara abanyamahane abagabo ntagara abanyamahane ahubwo abagabo barashotorana umugabo akora ikintu gishobora kugutera kugira amahane maremare urumva ariko ni gake cyane uzasanga ari umugabo ugira amahane ngo asakuzagarije bagira amahane ari pause hanyuma ariko ibikorwa byabo bikaba n'ibyo bikorwa bishotorana kwiyenze bishotorana ni kubwira ngo bishotorana ariko bikagukuraho ikinyungu te kinyama urumva ku buryo umugore ashobora kunanirwa kubyihanganira hanyuma abagore rero kwiyenza kwabo akenshi abagabo barabireba bakabiseka ahubwo bakabifatamo ko ari agasuzuguro yari yose nk'uyu yarakora ibi aransuzugura ari mu biki ukabona ibintu akoze ntabwo ari ibintu bifite ibiro byinshi ariko ni ibintu byamuhoje kubera ko arimo arabibonamo agasuzuguro buriya rero mu mikorere yo guhangana mu ngo abagabo bagira imbaraga bakora ibintu bifite imbaraga cyane hanyuma abagore bagakora ibintu bifite imbaraga nkeya ariko bivuyemo kubabaza abagabo byangiza mu bwonko abagabo baragutura kabo nta mikino baragutura hanyuma abagore babashotoraga bakora utuntu tu nakita ngo ntidufite imbaraga kakaside kagena kamunga gake ugapfuhagaze ngo umugabo ari kugenda mu handa yivugisha abagore buriya bahana nabi abagore umugore ashatse kuguhana araguhamya umugore ashobora kugucunga ibyo wakoze imyaka itanu yihangana akabikora mu munsi umwe ugatoragura amashashi ariko uziko ukabona wenda nk'umugabo ejo bamufatiye ejo ati
imva yaraye bati yaraye hangati mugaba mwiza ngwe nakubabariye nta kibazo ejo akajya ejo akajya mugaba bati yakoze iki ngishye mu mugore akakira abantu bakajya bavuga batari ko sura mugore uzi ko mugaba akore ibintu isha ura mugore n'umwana mwiza ndahonga n'umwana mwiza kandi harimo birimo biragenda byitekera rega na wa mugabo kubera ubuzongwe no kudatekereza cyane akavuga ati giye mfite umugore mwiza hari abagabo bajya bicanga umugore wanjye ngo Imana yampaye umugore mwiza batese kubera iki umugore wanjye buriya ndasambana akambabarira ejo bundi yamfasha no kuzibarambabarira ejo bundi none n'umukoreye ibinzi kari bunyica arambabarira akabyirata uriya mugore uzi ufite kwihangana gukomeye kuriye biriya bintu bigenda ni nko gufata amabuye ukagenda uyagerekeranya byazagera igihe yamabuye amwe akarunduka aciye ahandi akarunduka aciye ahangaha ni ukuvuga ngo umugore uceceka buriya wa mugabo we nibuze uko ufite umugore uceceka ukora ibifuta akicecekera urambabaje gira ubwo ahukana aricecekera akakwihorera akakwakira akakwereka ko ntacyabaye ariko mu by'ukuri urimo uramushengabaza umutima ibi byo bintu bigende biba byinshi iyo byamaze kuba byinshi ni babandi barenga kuri babandi twavugaga agahita kwica ahubwo ikindi kintu ngo kinarenze ari igihe ushobora kubikora nk'icyo gihe gutyo igihe kirekire ukabikora we akifata nk'umunsi nk'umwe kwa kundi mwicaye muri saro akajya kuri telefoni gusa akajya kuri ko umva ashaka kuvugana n'iki se n'umukorega we agiye kugira wowe usare gusa agavugira umukorega we nk'uwa muntu batera story binasanzwe akamvusha nk'isaha kugira akwereke ko rwose akaba busy kuri telefoni yarangiza akava kuri telefoni atajya muri douche yoga akigendera wenda agiye gukora nk'umugore mugenzi icyo gihano mbwira icyo gihano cy'umuntu wiriwe ari bize yivugira kuri telefoni cyangwa yiterera ipasi ubona anaseka atanakwitayeho abana baza akabasoma akabayora akabaterura bakongera bakirukanka atanakwitayeho kandi wowe urahari ukeneye ko umuntu akwitaho ngo wiriwe mu rugo ngo bakwiteho akanagenda mu gikoni agatera ibiryo agatereka ku meza ufata ibiryo urye akibera bize yarangiza agakaraba akigendera uzi ukuntu ibyo bintu abagabo babyanga gahita gutumaho n'abana mubwire papa wanyu ndaje mumubwire ko ibiryo ariko mubwire aze kuri ku meza ivanga abagore buriya nibyo nakubwiye nuko ngiye mbivuga abantu bakavuga ngo nkunda kuvugira abagore cyane abagore n'abana beza nukuri abagore n'abana beza mirini kuko abagore kugira ngo umugore ajye kugera igihe akuruka abone yagezwe hakaruka ubu maze igihe kinini umwiyenza umushotora kandi noneho ibyo bintu ukomeza gukora ugereka ku bindi bikagera igihe bikamugera aha bikamutama ni ukuvuga ngo rero niba uzi ko wakoreye umugore wawe ikintu cyamubabaje musaba imbabazi kandi usaba imbabazi uhita unakireka apana gusaba imbabazi niba tuvuga urugero wamuciye inyuma twese nta muntu ukunda umuciye inyuma niba wamuciye inyuma musaba imbabazi ariko unabireke cyangwa se niba hari ibyo wangije mu rugo hari abagore n'abagabo bapfaye kwangiza wenda ugasanga nk'umugabo afata nk'ibihumbi 500 ku munsi akajya kubita mu kabari nubwo wenda binjiza arenzayo cyangwa se akanitwaza ngo ni njye uyakorera niba nawe twaye abajama banjye nkabagurira nkasengera 500 ni njye ukorera miliyoni ku munsi arambaza iki ibyo akabyitwaza ugasanga umugore biramubabaza cyane ameze nk'umukozi uri aho ngaho erega umuntu w'umugabo akicara akavuga ngo uko ari njye uyakorera se biramureba none se niba uyakorera wamuzaniye iki iyo ugumana nayo mafaranga yawe akaba ariyo ushakana nayo akaba ariyo ubyarana nayo ariko kubera ko wari uzi ko uriya muntu akeneye kuza ngo agufashe ibyo byose ubu waramuzanye reka rero agufashe no kumanaginga ibyawe wijya aho ngaho ngo wisaze ngo uvuge ngo mugari wanjye ngo yasanze ngo mu ipantaro harimo fagitire y'ibihumbi 200 ngo none intambara yawe hari ugeze kubitubwira ndamureba ahubwo se abayitaha nayo ijyana nayo ko ariyo yayo si nk'ibyo byose niba uzi ko wafashe ku mutungo w'urugo ungana gutyo wabiciriye iyo ngiyo ugataha wera urumva ntago gusangira n'abantu bawe ntago wabwira umugore ngo njyanye 200 mu kabari rwose ngo yumve arabikunze ariko niba ufite abantu mujya musangira wumva ushaka gusengerera uwo munsi basengerere utahe wera uciye fagitire uyijugunye kugira ngo ushake amahoro y'urugo rwawe
kuko ntago nzaba ndi umugore ngo umbwire ngo ngo wa spendinze 200,300 mu kabare rwose ngo ngo nkubyinirire oya ti wakoze no kuri kose ntago abagore babikunda ibyo bintu mu gihe umugabo we yabikoze azi ko ayo 200 ya spendinze ashobora no kuzabonamo miliyoni wenda yagiye kudiringa diru azano mu miliyoni aremera atanga 200,300 mu kabare agura za Hennessy nibindi kugira ngo yicarane nabo bajama biga umushinga azabone inyungu ariko ibyo ngibyo ngiye umugore ntago wabimbira ngo myumve yabikubwiye imbere se yabiguteguje aha wantegeje ukanyereka plan abagabo se abagabo benshi ntago bajye babwira abagore amadiru ataracamo eh urenga abagore ngo turi tuyivanga abagabo benshi tutangiye kuyabarira eh akora tangira kubarira tangira kuyabarira atangiye gutekereza ko azagura rido zigezweho atekereza ko munzu bagomba guhindura irange kandi ibyo bintu abagabo ntago babikunda kandi ntibakabitugayire niko duteye abagabo benshi rero aragenda gadiringa diru zizamwinjiriza amafaranga umugabo yaje umugore yaje kwona kabona amafaranga yinjiye ariko atazi uko byagenze nibuze ko rero ndibuze kubona imbanziriza mushinga zikambabaza gerageza uzimpishe zimpishe udiringa ibyawe hanyuma nzabona umushinga waje kuko ntabwo ukutere ko nteye twebwe abagore buri kugenda ibintu bisohoke mu rugo bigenda biratuvuna byakwinjira ahubwo kandi ntidutekereze ngo byinjire bivuye ntagushora kugira ngo byinjire habanjwe iki niko tumeze niko Imana yaturemye kandi byo mugomba kubidukurindira kuko niko tuzi ko gusahura urugari ibibazo umva ni ikibazo gikomeye cyane kabisa ka twikobereze ejo bundi nabonye inzu ya rutanga rw'amaboko fatwa n'inkongi y'umuriro umuntu akaba akibaza ati none se nabonye comments z'abantu si bya bintu by'inyuma y'urugo hakaba abantu gukunda kogeza ibintu bibi tuzabicika si bya bintu by'inyuma y'urugo byaba byagize byatejemo ariko se urumva ngiye ko rutanga narahageze yigeze gukorana nawe ikiganiro abantu baze kujya kukireba ku Mbumbe TV urumva narahageze ndahazi agira inzu yakago y'ikigonyi kwa kundi kwa Kinyarwanda kera bo bakaga hejuru bagashyiraho ibyatsi urumva ngo makuru numvishije ngo ntago rutanga ndamuvugisha ariko makuru numvishije nuko ngo bari barimo basudira ngira ngo hari ngo mureko ariko nta gitangaje kirimo inzu y'ibyatsi kuba abantu basudira umuriro ukirukirayo n'ukuri nta ni ibintu byumvikana urumva ntago rero ngo byamugarutse ngo byageze gute ngo ni bya bintu ngo by'inyuma y'urugo ngo byaje rwose bikikaragaho ngaho twibutse abantu ko rutanga ni umuyobozi w'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco ntabwo ari ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima se ko bavuze ngo niwe ngo ni inzu y'urutanga oya njye nabonye byaranseje ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima cyahiye abantu nabo ni ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco n'umuyobozi wacyo uko gusudira abari barimo ngo byahise byinjiramo muri ya nzu isakaje ni urumva nk'umuntu ufite ikigo cy'umuco agomba kugiramo ahantu hagaragaza umuco wa kera njyewe hari ahantu narahageze harimo ibyansi harimo ibisabo hari n'iyo nzu aba yicaye misakaje ibyatsi wenda mo imbere aho vurira abantu sinagezemo ariko aho nageze urumva kuba umuriro wahita winjiramo biroroshye kubera ko ari ibyatsi nta hantu byabihuriye n'izo mandwa n'ibikindiye miterekere n'ibiki byose niba ari na simbizi kuko rutanga ntaragira icyo abivugaho ariko mu bigaragara na accident yabaye nta so tumwihanganishe rero rutanga rw'amaboko Imana izamuha ko Imana y'u Rwanda Imana y'u Rwanda izamuha kubaka ibindi ntabwo yemera Imana ya Isirayeli ntabwo yemera ya Mana y'abanyamahanga arakubwira ati Imana nemera ni iy'Abanyarwanda ni Imana y'u Rwanda y'abasogokuru y'imbandwa kubandwa n'ibindi nk'ibyo kandi imyemerere y'umuntu tujye tuyimwubahira kuko niko abyemerera niba abyemera bigafata ntabwo wowe ufite iyindi myemerere ukwiye kugira ngo mutera amabuye ngo ibintu bye byageze gute kuriya niko yemera kandi dukwiye kubimwubahira Imana rero reka tumwihanganishe Imana y'u Rwanda
bizongere imu yo kubaka ibindi yego hano mu minsi yashize twa turi mu Kigali yari yahiye kabisa yatokombye iki cyumweru cyose yari Clara yaraje aba Clara rwose operation uzi ikintu cyambabaje ibi bintu bitangira sinakubwiye nti ibi bintu ndabikurikira nta kintu kimwe kiri buncike ibi bintu bitangira Clara yarari kwibere urumva bamubwira ati bigaragaza nibyo bimenyetso n'ama comments hari harimo amutuka nibyo ariko harimo namubwira ngo kararagaza nibyo bintu tubibone na social media nyinshi abayitu bazi benshi bashakiye amafaranga benshi baravuga banamuvugira nibyo atavuze nibyo njye nkubwira nti mpamye neza ntashidikanya ko kuvuga ngo sabe imana imbabarire kubura mugabo nongeye kumuvuga mu izina ambabarire simusuzugura ariko nyine byaravuzwe abantu niba bivugiye ngo sabe asambanye impanga ntago karari icyo kintu yigeze akivuga urumva karari icyo yavuze ni ubujajwa nibyo ndibwita ubujajwa urumva cyangwa atanze umurongo natanze umurongo nibyo ndibwita ubujajwa nyine hanyuma abandi namwe muzamukiraho muvuga ibintu bitari byo muranamubeshyera abakoze amaspace bwa mbere bayakoze batuka sabe urumva bageze ngo sabe yarongoye bavugira ariko uyu munsi abantu barakora space bishushanya ngo sabe yabaye victim ariko abantu mwagiye mbere yo kuvuga amagambo mwagiye mubanza mugashaka mugatekereza kabiri mugashaka n'ibimenyetso bifatika mukabona kuza kubwira abanyarwanda urafata ibintu ugahuruturuka ugatura hariya warangiza nyuma ukagaruka mu ishusho yo kwishushanya ngo uje kuburanira umuntu kandi hariya niba avuze ko amwanga mwabantu umwe akarenza umunwa akarushya hamagara ntagushaka kumbwira ukuntu erega nabonye nacita bivugaho abishima ntagushaka kunyumvisha ukuntu umuntu bwa mbere kese itangira ufashe space ugashyiraho abantu ugatuka umuntu ukamusebya ukogeza ibintu utazi iyo biva n'iyo bijya ukavuga ko umuntu yarongoye ugasakuza ukishima ukaririmba warangiza nyuma ukongera ugakora indi space yo kuvuga ngo wakoze ubushakashatsi ngo wavumbuye ngo wazanye amakuru yanye kutabikoze mbere yo gufata umuntu ngo umwanike abantu kuki mwishushanya hari n'uwo nabonye numvishe avuga ngo ngewe ngo cyokora ngo nkunda ntabwo ndibavuga izina kuko usibye ko nshatse na narivuga nuzi ko yabivugiye ku karubanda bivugiye ku karubanda hari umuntu wavuze ngo ngewe nkunda Godfather ngo yakwanga ngarabivuga muzi urwango icyo rwakoze muri iki gihugu yayanga umuntu urwango rwateye iki gihugu umuntu yanze undi muri iki gihugu bivamo kamwica ntabwo mvuze ko Godfather ari umwicanyi ntabwo mvuze ko azamuba ariko hari n'uwo nabonye bwira ngo iki kiragiye ngo nuko gisa ngo dore uko gisa umuntu muzima ajya kuri social media agatuka abantu ngo iki ngo kiri gusaba mikoro agakasa abantu rega abantu nabo barangiza ariko kuki muri nkunda rubyina ngo iki ngo ngo dore uko gisa ndabivuze ushaka anyanike kuki muri nkunda rubyina ngo dore uko gisa ngo kuki urafata abantu bazima ukabatuka ukabatuka ngo icyiza cyo kora hari aba diaspora urumva rwose bafasha igihugu cyacu gutera imbere bakora ibikorwa bifasha abantu kujya mbere bibuka ko igihugu bavukamo ari cyabo si nayo maboko yawe imana yo mu ijuru mw'abantu mwe ibaho umugisha kuba muri mu bindi bihugu mukibuka ko mufite igihugu muvukamo yego mugomba gufasha mu buryo bwinshi butandukanye twagiye tubona ejo muri Rwanda Day twabonye abantu bagiye batekereza ngo reka dukore ibikorwa ibi n'ibi mu Rwanda hari n'abandi bakora ibindi nuko bari yari ababashije kujya kuri mikoro rwose aba diaspora imana ibaho umugisha ikomeze barindiraho muri ariko bantu mwitwaze ngo ntago muri mu gihugu kavuga ibyo bashaka mukajya kuri social media mukavuga ibyo mushaka mugaharasinga abantu kubera ko umuntu utamukunda ukajya hari ukamutuka witwaje ngo nturi mu gihugu cyangwa witwaje ngo ntugaragara ngo ugakoresha platform gusuka ugakora ibintu uri murubaka iki mbere yo kuza guharabika umuntu ubanje ugashaka amakuru koko niba uri umushakashatsi cyangwa niba uri umuntu ukurikirwa cyane ugashaka amakuru noneho ukaza uvuga ibu nk'ibi yavuze ejo bundi yaza bivuga bwa mbere twari kuvuga perfect ariko urabanjije uraje ukasa umuntu uraje wogeje umuriro mu batamworoheye bari hano mu Rwanda urabivuze wakoze space kuri Twitter cyangwa na kuri Instagram cyangwa ahandi yego ufasha umuntu w'umugabo mugenzi wawe uramwanitse ngo nuko umwanga
kumwanga se biratu kumwanga biratumarira iki wese bimumarira cyangwa uko kumwanga bikumara iki kumwanga bose narumwe icyo bimari no kuvuga ngo urimo urabwira nabandi bose bamwanga muhaguruke mbese muhaguruke niba tumwanga tugira gute none uyu munsi ukaza uvuga ngo giye mwabanwe ngo sabe ni victime y'ibi bibazo ngo iki nibiki kutabishatse kare ni victime ya Clara none uyu munsi Clara yabaye ikibazo ese reka mbabaze mwabanyarwanda mwe mwaba YouTubers mwe muri mwe ko nta bantu bigeze bifata ngo mwikore muri team y'abantu 10 mujye gushaka Clara niyanga no kubitaba mu musangi we cyangwa wenda mugende musare ribu cyangwa police muduha uburenganzira mugenzi wacu yatanye twinjiriwe tumubone mugende mumwegere mukora kanama mwicare mumubwire muti Clara turaje tuje kuguhumuriza niba warahungabanye tubwire ikibazo ufite tugufashe urumva cyangwa se Clara urimo urakora ibiki kurimo gushyira abandi bana ku karubanda kurimo kubeshya kurimo kuvuga ubujajwa nta mugore ujajwa ariko urumva buretse gato nibura ngo abo bantu bagende b'insisting bamugereho uyu munsi dusigare dutera Clara amabuye tumubwiye tuti Clara wa kukiri ntakorwa kuki uturi ntagerwe inama ngewe kubwira pe narabigerageje urumva narabigerageje Clara ntiyanyumva ariko birashoboka ko impamvu atanyumvishije ntabwo nzi cyane urumva nako nta nubwo nzi nuko gusa nabibonye kubera ko natekerezaga kuzamukoresha ikiganiro n'ubundi narasabye nimero ye kubera ko ngiye nkoresha ibiganiro abadamu mbona bashoboye bagiye kwa Clara twe kumutera amabuye umugore ushobora gutinyuka agafata kamera akavuga urumva arashoboye ngiye biriya timu yabereye abagore nashaka kuzayisaba nk'abakoresha ikiganiro urumva buriya byabastinze rwose ntekereza bose uko bangana kuzabasaba ngo muzi wanjye dukorane ikiganiro nk'abagore bashoboye nk'abagore nanjye nabonaga bafite ibyo bamaze kugeraho byabastinze rero rwose narindi mu nzira kuzabavugisha urumva ndabakurikira bose yaba bampinga nzima yaba Rose we twaravuganye ndamubwira ndagusaba ikiganiro rero na Clara nawe nendaga kuzabimusaba so ndamuhamagara rero turavugana byo twavuganye numva ntabyumva arambwira ati nyandikira ubwo bujyanama bwawe ndamwandikira sinzi niba yarisomye cyane niba atarabisomye ariko birashoboka ko iyo haza kugira abantu babana nawe hariya basanzwe bagendana nawe cyangwa se ababyeyi runaka cyangwa n'aba ngabo basakuza hanze iyo baza kumufata inyuma ya mikro batari bubishyire kuri mikro bakagenda bakamusanga bakamubwira kuko Clara ntago ari umusazi ntago arwaye mu mutwe ego afite ikintu cyamuteye biriya bintu kandi icyo ari cyo cyose nababwiye ngo agaho kari ku wundi karahandurika icyo ari cyo cyose ni ikintu kuri we gikomeye gituma ashobora gufata umuntu w'umugabo nkuriya agashaka kumwurira ushobora gusanga ibyo ahera hari n'ibinyoma uwamubwiye ahera mubwiye ibinyoma ushobora gusanga hari n'ibyazi nawe ari mukamwicaza mukamubwira muti ibi bintu urimo ntago ari byo ababikoze ni bande ubu haraje haze hambwira umuntu ngo ngewe naramuhamagaye ngo kunyitaba cyangwa se ngo ntanyitaba nakubwiye ngo mwashoboraga gukoresha imbaraga izo arizo zose zishoboka mugasaba n'ubuyobozi bushobozi muti dufite mugenzi wacu urimo gutana mureka muduha ubushobozi bwo kwinjira iwe kugira ngo umugabo wa Clara ataza kubarega ngo mwamvogereye urugo kwinjira iwe tumusange tumwicaze bakamusanga bagakora akanama bakamubaza bati Clara ni ikihe kibazo ariko byatangiye ari imiriro abantu baracuruza abantu baratukana batuka sabe urumva abandi batuka Clara none abantu batangiye kuza bishushanya gusa bavuga si nibiki ni hatari cyane ahubwo sinzi nashaka kugira ngo tuvugishe umwe mu nshuti ze za hafi hafi cyane kabisa bivuga ko banaturanye nizere ko atagiye kuza nawe avuga ibintu byo gukasanya katwumwumve ndewe nakanga kukwitaba ndamaze kumutegura hariya uri guhamagara umuntu utabanjije kumusaba uburenganzira ni kosa halo umeze ute se wanjye umeze bon alhamdulillah sibyo bintu none wihaye sigiwe nawe usukira hose sigiwe sigiwe ushaka hose sigiwe ushakira hose Pensa que la voz es charigano, se va a
Meze neza cyane, wese umeze ute? Cyane, kuri nange meze neza, ndashimira Imana kabisa. Umuntu wawe ariko hano hanze aduhaye ishusho ya danje. Uriya muntu wanjye ariko karara. Meze shose zo mwamushaka. Ni nawe wamushutse ariko. Uno yabahaye iryanyu. Ngo niwe wamugiriye inama. Njye namugiriye inama? Ntabwo nagorwa mu buzima bwanjye. Yo gutanga shose. Yo gutanga sho ndetse no kuza kuri n'imihanda. Yewe sha. Oya kuza mu mihanda. Njye mwese n'akazi kandi nyine ibintu byose ubona umuntu ashoboye cyangwa ya yakora bikamuviramo akantu ka fresh n'umuntu w'inshuti yawe nako wawe unawe ubizi wamurabura none se kurabura ni ibintu byatanze agahino byahataye none se nk'umuntu w'inshuti ntabwo nubwo namubwira ngo abijyemo atabishaka ubwo nawe yabishakaga bihura wenda n'igitekerezo tayansha none se nk'umuntu w'inshuti yawe ubundi biriya bintu bavuga ni ko asanzwe kubana n'abantu ni hatari rero njye ntabwo njya mu nshuti n'abagore wenda cyane wenda ngo tube close ariko ni umushuti wanjye nyuma y'ibyo rero uretse nda kuba nimba nibuka neza ajya gushinga cano yahoraga nterereza bimeze gutya ko njyewe hari ahantu na ferme rero nyine ariko byo guserereza biraho bisanzwe ntabwo ariko wowe nawe ibigambo wigirira ugiye gukoze ibi bintu nawe byaguhira biraho tubyo kuganira nk'inshuti so igihe kiragera bijyamo ntabwo ati ariko nshaka kameramani yabanje gukoresha telefone ako gaca n'agakuraho ka telefone hari umutipe w'umushuti wanjye witwa Muhire Jason ntabwo nibuka izina ry'icyo gihe yakoreraga Yora TV igeze kuza no mu rugo gukora ikiganiro ndamubwira barahura barumvikana ahita atangira kudushutinga utuntu tw'udufilme turadukora icyo gihe mpamagara na nyiramana ndumva nabo nawe naramuhuje nabo nyiramana nawe amuhuza n'abandi batamuntu harimo na n'umutipe dukinana muri Seburikoko witwa Karimu akinetwa Karimu muri Seburikoko turahura tukora utuntu tw'udufilme ariko twa fake turango nyine two kuba abonye ibintu ashyira kuri cano ye igihe kiragera akajya noneho anahamagara na ba mama b'abapampi akoresha utuntu tw'utuganiro igihe kiragera nyine cano noneho abona hari biri kuburya amafaranga kandi hari wenda itaninjiza ye yashoye niko kwigira inama nabwo ndumva yaramvugishije njye n'umwana nta kintu mpfa nawe pe nabwo aramvugisha keretse wenda ku ruhande rwe cyaba gihe ariko njyewe ni ukuri ntacyo mpfa nawe nyuma aza kumbwira ko hari yabyinanye n'abakobwa b'impanga babiri arambwira se wabegereye igihe dupanga no gukoresha ngo ibintu by'imipira tukazajya gutwikira cyane kuri kwa yago njyewe ndumva sinzaba byahereye ahubwo yahise igira inama yo kujya kureba abo bantu abo bakobwa babiri b'impanga nyuma nza gusa njye kacikiyeho ntabwo nongeye kuvugana nawe yahise akomezanya n'izo mpanga ahubwo wenda yajya kwa prodinga cyangwa kugira gute akaba ariko tuvugana nyuma yaje kunkoresha ikiganiro sinibuka abateri b'ikicukiro twakozemo turiganira nyine nk'akazi nyuma mbona noneho ntabwo bakivugana ba bantu noneho harimo akantu kameze nk'icyuho icyo gihe wenda hari utuntu tutari ngombwa ko mvuga guhaho amakuru burazi bwira mwana wawe uri kunyifatira bwira rubuze ntacyo bwira watu mwana utari kumfata ndakwiyanya abanyamakuru ndabazi bwira mwana bwira umva wowe nyuma nibwo nagiye kumva numva ibintu biraturitse avuga kuri iyi ndanamuhamagara ndamubaza se kari ibintu uri gukora ko atari freshe waretse kwiteza abantu iyi mihanda ndumva nanakoresheje ijambo ribi ndavuga ngo
bazi kwiteza ziyambo zo kumihanda ko bari bukote niko navuze arangira ngo ndamubwira ati keretse niba uri gutwikira cyane cyakora niba uri gutwikira cyane menyesha sabe ku buryo nabyumva bitari umukomeretse yumve ko nyine uri gukoresha izina rye kugira ngo urye atu ariko niba uzi ko atari cyane ari gutwikira shaka amasisitemu ibintu ushatse wabeka namubwiye agikora ikiganiro cya mbere ahangatoya ntabwo nongera abantu byarangiye yari gutwikira cyane cyangwa yari afite cyangwa yagira ngo sa ni ukuri yarambwiye ati wapi nyine njye nawe tujya wa blage kwa iyo tuganira yahise ambwira ngumva ngo mana yambwiye ngo mana ambwira ndakwiyamina na tani nyine kujya blage ngo ntabwo ndi gutwikira cyane ngo ariko mane ntabwo nongera ndambwiye ibintu barabiregera kandi ushobora kugira ibibazo ahita ambwira ngo ntabwo yongera ngiye ikiganiro cya kabiri cyaranantunguye ko yari yambwiye yuko agace kataribwo ngereka katatwikira agacano yari yababa ariko byarangiye nubwo ngo ibintu yari kuvuga ni ibintu yari ahagazeho neza none se ubundi ariko bigaragara ko kubana n'abantu binamugora njyewe nkurikije ambabarire nimba urimo no kundi kodinga cyangwa niba nawe ntabwo woroshye ntabwo nakicara njyewe ngo nshyire umuntu hanze ariko bibaye byiza ku giti cyanjye yabireka kuko aza comment ndi kubona ashaka guteranya n'umuntu kuto ntabwo ari fresh ariko nawe se ngaho rero ukuntu yagucitseho n'ukuntu impanga noneho sasabwe nawe ati watuje njye rigeze yambwira ko yancitseho kandi karacikiye aho ngaho kimenya yari impanga ariko se wowe no njye gucika mvuga urumva iyo twajyaga gukora ibintu mbere tugikorana cyangwa se kimwe nawe support twaraganiraga akambwira ati ngiye gukora iki kintu ibyo bintu nkaba mbizi cyangwa se hari n'ukuntu mu buzima busanzwe umuntu ashobora gufasha undi tugenda nimba ari nka connection wenda mbuze nkayifatiwe cyangwa se yayura akayifata iwanjye akanari box ni ibintu nk'ibi rero icyo gihe nabaga nzi nk'umushiki wanjye kuba ibyo mvuze akacitse mvuga ntabwo nongeye kubona amakuru nahabwaga nk'uko nayahabwaga mbere najya kubona nkaho ibintu birabaye ariko ntazi ibyo ari cyane ko ni uburenganzira bwe ntabwo bizinesi ari iyanjye niye ntabwo byari ngombwa ko akomeza kumva amakuru nk'uko yayampaga akacitse mvuga si uko twabaye inshuti ngo tuze kongera gutandukana kuko iyo tuza gutandukana byacitse cyangwa akacitse nk'uko ubyumvise nabi ntabwo yari kumpamagara ntabwo nari kumuhamagara pito ngo mubwire ngo ahagarike ibintu reka amatiku iyo nze kuba naratandukanye nawe nk'uko abandi numva batandukanye nawe ntabwo nari kumuhamagara mugira inama cyane ko baje kumufata cyangwa bamurezengira izina ryanjye ritaza ntabwo si amahirwe wagize ubusa ahubwo nimba yaravuyemo bariya abantu kuriya ahubwo se wowe ahubwo niwe wari ugiye utahiwe oya njyewe unamvuze nanjye nakuvuga njye se ndikiranye ntabwo waba ubigizemo se uvuga ati umuntu ushize hanze abantu nk'uriya babanaga kuriya ati noneho njyewe noneho uwo mutuye n'ukuntu iki n'iki hari umumama wakoze ikiganiro nigeze kuyibona nijoro avuga ati njyewe narahemukiwe memukirwa na Clarisse yanshyize hanze namuhaye amakuru ariko kandi iyo ngira amahirwe iyo atari umwana mwiza ntiyari kunshyirira ibintu hanze kuko sinari namutumye kubishyira hanze ndumva uwo mama namwumvise ngo uba mu Ruhengeri watandukanye n'umugabo ibyo bintu ahubwo nibyo byanyeretse ko bibaye ari ukuri akaba yamushyize hanze kuko batabivuganye cyane ko mu kiganiro Clarisse yivugiye ko yahawe uburenganzira bushyira ibintu hanze undi wakagaruka avuga ati yampemukiye kubishyira hanze ntabwo nzi ukuri kuri hagati y'abo bantu babiri ariko niba Clarisse kuko yabivuze atabiherewe uburenganzira yaba yahemutse yaba ari umwana mubi yaba binagoye kumubitsa ibanga nk'umubyeyi umva ko afite ikibazo cyo kuvuga byihuse naba mfite nanjye ubwabwo nahita mvuga ni ndagowe nawe azagushyira hanze
Azashyiranze se nakoze iki? Nagiraza azashyiranze amafoto, ashyiranze message twabikiranye, ashyiranze ibikiriki. Kuko ngenzi ko nta kintu kiri hagati yanjye nawe. Kibanga. Kuri sano cyangwa se kuri chaîne y'abandi bantu no ibanga n'irya burandazira nahari amabanga simbizi. Ni ibintu mwabikanyije nyine azabishyira hanze. Sanje rero navuga nti bibaye. Nanjye ko wa mwanika. Nago noroshye ngenzi ko nta banga ryanjye afite. Ariko andesheye cyangwa njya kumva ngumva byabaye. Nago mbimusinjije. Kimwe nuko nanjye yumvise nta muvuze wenda nawe hari reaction yagira. Ariko ngenda reka reka ndarengana ndumwega. Sawa mwana. Urumva ushingiye kuri ibyo ngibyo uyu muntu atubwiye. Clara ni umuntu urimo gushaka amafaranga. Urumva akayashakira hasi hejuru. Urumva ubwo rero urumva usibye ko nta mushima nako na kera bitangira sinigeze mushima pe. Icyo impamvu icyo navuze nuko ushobora gusanga nawe afite ikibazo kirimo kumutera biriya. Yego. Abantu bagombaga kumwumva. Ariko kirazira gutangira amakuru umuntu ataguhaye. Nukuri ntagare ibyo. Gutanga amakuru y'umuntu atakubwiye ngo yatange nubujajwa bubi nubu primaire. Niba umuntu umugore mugenzi wakuganije akakubwira ibyamubayeho, urajye kumutangira amakuru ngo bigende gute? Urumva? Hari abantu hanze ahanga ariko reka nkubwire mire. Uziko hanze abantu babaye babi. Uziko hari umuntu uguhamagara kuri telefone. Mbonera no kubwira abantu ngo bajye bitonda. Abantu benshi nago bazi gukoresha telefone. Ku buryo umuntu uraguhamagara uri bubone ko hari umundi muntu urimo kukumva. Hari abantu hanze abahamagara kugira ngo bateranye gusa cyangwa agushyire hanze atanga amakuru yawe. Akaguhamagara kuri telefone kuri ku murongo hariho na email. Akabwira mire tuceceke wowe uze wumve. Abantu mukwiye kwitonda kwizera umuntu. Mw'abantu mwe njye mvuga nti uyu muntu ni muremure ni mugari. Ugasanga umuntu yabwiye mire tuceceka wumve ibyo experience agiye kuvuga. Akaguhamagara ukavuga ukitatata ukishyira hanze kumbe amakuru yawe hari abandi bantu bari ku murongo barimo bayumva. Ana kuri codinga wowe. Pamwe bakuri codinga. Cyangwa ugasanga umuntu yaguhamagaye ahisa kanda kuri record kugira ngo asigarane iyo message yo kuzagusebya utabizi. Mw'abantu mwe rero mureke tubabizerwa. Cyangwa uwo muntu we nibuze ko umuntu yakuganirije, umugore mugenzi wawe yakuganirije yakubikije ibanga, cyangwa umugabo mugenzi wawe yakuganirije abagabo nabo binjajwe barahari, warangiza ahubwo ukihutira kumushyira hanze. So ngaye nguko ariko reka dusaba Imana aba bantu Imana bose baturisha umutima ari Sabe musange byamubaye ihangane ari na Clara ugerageze kuba muri societe neza no kuba umugore muzima. Yes reka tubwire abantu ibyubaka noneho tugiye kwa mwarimu Clima bave mu magambo bagiye gushaka amapeme n'amaprovisoire. Wende bari ko twari modoka rwose. Ni 0788 4 8 7 2 2 7 8 2 7 2 iyi ni nimero wabona wo mwarimu Clima ushaka permis cyangwa ushaka provisoire ni hagati imisi 37 ukaba wabonye uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga ndetse hagati imisi 15 na 30 wabonye permis yawe kandi kiza cye wishyura nyuma. DC TV Rwanda.